Arbitre muramushinze iki? Wo ku ruhande? Eh, wo ku ruhande. Ntabwo nabivuga. Ngo ni umureyo cyane. Ni Niko umugo arenza n'umureyo. Uhise wigendera. Ese yigendera rwose. Niko uhise ugenda. Mfiriye kuri uriya musifuzi, kandi barahita bamwirukana burundu. Bahita bamwirukana? Burundu. Kandi yakoze akazi ke. Uriya. Kandi yakoze akazi ke. Akahe kazi? Akahe yakoze? Ko gusifura. Ko kutwibasa, bari bamutumye kutwibasa. Ese yabibye? Atatwibasa yakoze. Niko. Baririmba bati: "Bamufunge, bamufunge, bamufunge." Ibibereye kuri stade hano ni agahomamunwa, ni agahomamunwa rwose. Umufana wa APR mu bice ati: "Bamufunge Ruhara, bamufunge, dukeneye ubutabera." Arbitre atari ukuvuga ngo Ntabwo ari hari uruhande ubushobozi yabogamiye. bukeya. Baza twumve, twebwe twarashaka umupira, ni ibintu byumvikana. Tumaze gutsinda, icyambere aracyanga, kabiri aracyanga, nta mupira tuje mu kibuga. Genda atsinze, sitsinzwe Ni rwose. ukuvuga ngo wewe utashye wemeza yuko utahanye Ni 2-0. intsinzi y'ibitego 2. 2-0. Kuri wewe Noneho amanota njyewe 3 wamaze nshaka no kuyandika. piramide, shaka piramide. Urashaka piramide. Iyi ntabwo ari ikipe twahuriye, iyi ni umwanda. Ibitego 2-0. Oya, buretse, ibitego 2-0 urabicyuye kabisa. Ndabicyuye jewe. Urabeshya nawe. Irakoze filime ubu. None se kandi tubonye match irangiye ari 0-0, 2 gusa? Ferwafa nibyandike gutyo, ariko jye ni 2-0. Ferwafa yandika ibitego 2. Ni 2-0, ntabwo badutsinze. Njye no ku mahoro. Abafana ba APR ko Tugenda muri mwarakaye. Ferwafa, bizandikwa ko nabatsinze. Wewe Ndabirangije. uvuga ngo amanota Bandikira 3 kuri yawe, kuri wewe ku mutima wanjye. Mu mutima wawe. Njyewe rwose mbabarira, njyewe ariho amanota. Ariko reka tuganire nk'abasiporutifu, nk'abanyamupira. Nawe uri we, nawe uri we. Nanjye umunyamakuru, njye nari ndi kureba match, usibye rero Aka imwe ni ibaye akababaro. gusa, usibye rero imwe ibaye gusa. Arbitre muramushinze iki? Wo ku ruhande? Wo ku ruhande. Ntabwo nabivuga. Ngo ni umureyo cyane. Ni Niko umugo arenza n'umureyo. Uhise wigendera. Ese yigendera rwose. Niko uhise ugenda. Niba iba yabayeho umu arbitre nyine Mama, akarangara. uyu mureye mwihorere, uyu mureye mwihorere, uyu mureye mwihorere, twiganirize. Ngwino, reka njye nawe twiganire. Uyu mureye mwihorere, uyu mureye mwihorere. Tuganire iki? Uyu mureye mwihorere, dore n'ubundi uri yambaye jezi ya Rayon Sport. Tuganire iki? Uvuye kuri match, ikipe yawe itsinze igitego baracyanga, ubonye bipfiriye hehe? Bipfiriye kuri uriya musifuzi, kandi barahita bamwirukana burundu. Bahita bamwirukana? Burundu. Kandi yakoze akazi ke. Uriya. Kandi yakoze akazi ke. Akahe kazi? Akahe yakoze? Ko gusifura. Ko kutwibasa, bari bamutumye kutwibasa. Ese yabibye? Atatwibasa yakoze. Niko yabibonye. None wowe wabibonye ute? Njyewe uko nabibonye, kuko ntari umusifuzi, njyewe ngendera ku myanzuro y'umusifuzi, kubera ko njyewe ntabwo ndi umusifuzi. Wowe ureke kuba umusifuzi, ureke no kugira nkawe warebaga umupira, wabibonye. Njyewe uko nabibonye, nabonaga njyewe kiriya ari igitego. None se, Ariko nibyo kuko ntigiye ibintu byo gusifura. None ko wafashe kamera ukaza gufata amakuru, kutafashe Igitego ndagifite. Gucukura ibijumba Igitego ndagifite. by'abandi, Umbwire nyikwereke, cyangwa ujye kumena ikirahure cy'abandi. Igitego ndagifite, umbwire nyikwereke. None se nyine wabonye tutibwe? None se urebye umusifuzi yakoze akazi kiwe nk'umusifuzi? Uretse nawe turaje tuganire. Mu by'ukuri, mu mboni ziwe nk'umusifuzi, ejo warebye umukino wa Man City na Man U? Yatsinze bingahe? Buretse nyine, buretse, warawubonye? Wabonye ibitego banze bya Man U 2 byose, babanje kubyanga bavuga ko ari hors-jeu. Mu by'ukuri nkatwe twari twicaye kuri écran turi kureba, ntabwo wari gupfa kumenya ngo iriya hors-jeu ni igaragarira hehe, ntabwo yagaragaraga neza. Uriya musifuzi mu by'ukuri wasanga hari amategeko y'abasifuzi None se yagendeyeho twebwe VAR tutazi. Yabyanze turabyemera. Natwe hano hari VAR ngo tubibone ko Ariko yatanze. VAR ikoreshwa n'abantu. Hoya. Aho wahishe, hoya. Wowe iyo bakwibye bigaragara, ni ubusobanuro wowe ubwo uri gutanga, uri kwishakira Wowe urimo ibyawe, ariko hariya njyewe banyibye ndabibona. Oya, ntabwo ndi kubidefanda. Muri metero zingahe warangiza uvuga ngo ni hors-jeu? Reka tuganire, mama wanjye, reka tuganire. Urebye ubona uriya musifuzi yabikoze kubera ubuswa cyangwa ni uburangare? Ubuswa. Urakoze. Cyangwa yabikoreye ubushake? Ni ubuswa. Urakoze Ni cyane. ubushake, ni umufana. Ni ubuswa. Ntabwo yabikoreye ubushake. Ndimo abafana n'abafana ba APR. Nimba rero ari umuswa, ntabwo umuswa bamwirukana. Ni umureyo. Ubuswa. Ni ubushake, yabikoze ku giti. N'umusu Ntabwo yabikoze nk'umusifuzi. N'umureyo. Yabikoze nkana. N'umureyo. Biriya yabikoze. Ubwo noneho rero, kubera ko abareyo bajya bavuga ngo Ngabo y'Isonga Patrick ngo ni umufana wa APR, ubwo namwe aba APR mubonye umusifuzi w'umureyo. Uriya ni Njye sinzi n'izina ryiwe, ariko ndaje kurishaka ndariyo. Nta nubwo Kaze ngushakire izina ryiwe, reka nze ngushakire izina ryiwe, ndaje ndikubwire. Reka manze nshake izina ryiwe. Uriya ni umufana, umutwereke. Kaze mushake izina ryiwe rwose. Kabisa. Abasifuzi basifuye uyu Ibitego bibiri. Wese wabonye bingahe ko wari urimo? Njyewe nabonye kimwe. Wabonye bimwe. Njyewe nabonye Cyagezemo se cyangwa None se bibiri? Oya, igitego Ntabwo cyagezemo. turi abareyo, ntabwo tubura n'ibyo tutatsinze. Oya, nanjye ntabwo ndi umureyo. Kandi wabaye sikoro. Njyewe icyo ndi kwemeza ni uko igitego cyinjiye mu izamu, kandi nanjye nakibonye. Ni njyewe motari wagose, njyewe bita motari wagose, ahantu hose naragose. None se nkawe, usibye kwemeza ko ndi motari wagoswe ahantu hose nagoswe, nkawe uremeza ko Twe dutahanye inota rimwe, uremeza ko turabishimira Imana. Ariko arbitre ashobora kwibeshya? Yibeshye iki se? Yibeshye iki? Amaso areba kuri Ntabwo ushobora kwemera ko kwibeshya bibaho? Nta kwibeshya. Sister wanjye, dore nguyu uriya musifuzi wo ku ruhande yitwa ari Ishimwe Didier, hakaba na Jado Aristote, uriya yarekora agahera, dore Uriya yari umusifuzi. Ni Ishimwe ku ruhande. Ku ruhande. Rero abasifuzi babiri harimo Ishimwe Didier na Jado Aristote. Uriya rero ashobora kuba ari wenda ari Jado. Ndaza kumenya Aristote yari ari hehe na Jado yari ari hehe nyuma yo kumumenya. Yego, ari bituganire. Reka twumve, abo ni abafana ba APR barimo bashaka ubutabera. Turaganira, turaganira, bari barangije barimo gushaka. Murimo murasaba ubutabera, murimo muri gusaba ubutabera. Navuye mu karere ka Ngororero uje gushaka ibyishimo. Uje gushaka ibyishimo. Ubundi kuki Ruhara atubangamiye? Ruhara. Bazamwimura. Ni Ruhara ninde se? Ruhara ninde? Ni Ruhara, nawe wamubona. Ruhara. Ni umusifuzi. Aba ni abafana ba barimo bavuga ko bashaka ubutabera, ubutabera, baririmba bati: "Bamufunge, bamufunge, bamufunge." Ibibereye kuri stade hano ni agahomamunwa, ni agahomamunwa rwose. Umufana wa APR mu bice ati: "Bamufunge Ruhara, bamufunge, dukeneye ubutabera." Bamufunge.